mutoya ariko wambwira. Nari vegetarian. Yes boss. Sebari hehera. Uremera ko ngukunda koko nyine nakereka mbi rinitangirira agafoto namba yawe nakamize gute shiri byiza sekunda nita gushimisha oyi shiri nta kibazo shiri hano watangirira igikorwa cyawe kikara kibazo Cheni na wagana yele. Uruhera hano zamo kandi ufate kubabara. Nyine rambura amaboko. Aha. Zamuka. Oya gahoro shiri. Gutya. Shiri kutanyereka ko wishimye sinabishoboye. Quick, go to the crash. Ubu nanjye nakubwira iki gikurikiye. Shiri, bati gutekereza njye nawe tumaze kuba abantu makuru tubana, bamagara papa runaka, sibwo umwana tuzamwita nde? Shandu wahise ugera kure pe. Uhega njye nuko ngukunda. Njye mba nkubwira ibintu nk'umuntu nyine muri seriye ku byo avuga, ntabwo nakigera ngo uhinduka. Ok, ndagushimiye buri kimwe cyose, gusa akira ibyo wansabye. Shiri, urakoze cyane cyane. Shiri, ubu Shiri gukorera iki? Shiri, ndatwitse ndatwitse. Uzi umuziki ni ryo wa mbere. Shiri, what is that? Shiri, Shiri, nuko nari mbuze nyine urabizi abahanzi bagenda bongeramo ntako nta kibazo. Sikire, urakoze bakoze. Shiri nyagasani nitonze ijwi rye ubutumwa mpa nzabusohoza iteka mwemerera mfata ukuboko. Ntacyatuma nkureka, hoye, ntacyatuma nkureka, hoye, yehe, hoye, ni wowe nahisemo. Ntacyatuma tana Ntacyatuma nkureka. Grafiri umva njyewe mbanze nkubwire, yaba wowe
cyangwa isi yose nubwo mwakiteranye ntago mushobora kumagarika passion yanjye y'umuziki cyemba ndimo ngugira inama nka grafre yumva ngewe nyabyenda aka DVD ntago mushobora kumagarika nyabyenda yo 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 komereza humani yumva ngenda gukwanda yumva bitekerejeho neza cyangwa ni icyemezo ufashe uhubutse bitewe n'impamvu zawe bwite utubirukane ndabyumva nyabyenda arakubangamiye naho se mutesera urangije kumwigisha se kwifotoza no kubyina amasomo yose yarayafashe neza ntarisigaye cyangwa hari mubona nicecekeye mukagira ngo nta bwenge mfite sha uwo ntazi senzi nyine reka abana bishakira ubuzima ariko ngewe nk'ubu ngiye hari ibintu mba ntumva neza ndaza nkubwira ikintu ngo tucyumvikaneho neza uko ibintu bigomba kugenda ahubwo ukaze n'ibibazo byawe abagore ubundi mwabayemo ubuse leba nk'ubu ngubu bibereye hariya mu nzu wowe uraho ngaho urimo uravunika wenyine woza ibyombo ariko nakubwira ngo ariko Sharon nagorwa nagorwa koko wagira ngo narimwe nkamwereka buryo se ukuntu yirirwa gacinege ntaho bihuriye n'ibyari bindi mu mutwe neza neza bise biza DVD uraje ubone isi yose ndakubwira ngo izaba uzi ko nangize ngo ndahageze kagiye urumva ubwo nzabafite n'ababyinnyi aho ngaho babyinnyi nabo bari gutaraka Dukeneye nk'abakobwa bameze gute imitegereje niriya kampani dukeneye abakobwa b'ibyuki beza cyane b'inzobe ikindi kandi urangiye numva twakongeramo nk'abatipe basanzwe bamenyereye ibintu by'ubucakura aka karusho bibaye akarusho yaba ari wa mukobwa uzi kwegera abasore kabaterita yazaza bavanaho amafaranga nayo mwana komeza wangu akira wowe uramwigisha gutya ariko ubundi urantsinda wowe tubetinge dushyire aha ngaha icumi reka dushyireho bitanu kuko isaha ni kitamwari cyenda yafite ngaya amafaranga asa ikibazo nuyarya ndashyira ahandi ngaho iryo ahangaha wagiye sasa banza iryo ahangaha komeza
Salam. Salam, salam. Meze bite basore. Salam. Reshe. Salam anje. Eh aka kanu se unja mukamenya wa? Eh, sasa ya tukangira jose. No, ni zisa, no, ni zisa na kwa. No, ni ngakubi. Beka, barangize na njeo. Eh, ni bakino. Kimovano ya jemanere azanya mu njeo. Cyo zo stress afite. Afite stress on. Sinzi iko nashobora no kubikina noneho. Wa bi na salama. Ibintu bimeze na imani mfite ikibazo hano kindebele cyane. Oui. Mais c'est bon. Mais c'est bon. Oui, vous. Fresh. Allez, quand d'accouana. Qu'est-ce que ça va nous comme meeting guy? Oui, ah, je n'ai pas senti que chez lui, quand tu nous sais tirer. Meeting. Merci. Eh. On vient d'aller tout juste là, que j'ai envie que bimwe mu bikorwa amafaranga amaye tangiye kugenda kwa. Koko. Eh, ça m'a sonné. Chez toi. Bon, on est rendu jangu bwire ko harahiye. Koko. Ndahatwitse. Nyerekase. Ubise nta kintu kubona. Kukubona kukusa. Urumva. Sinzi niwe ndara handi giye kujya cyangwa ufite ibindi giye kunyereka. Asa naga mbiza. Nge ndarenze. Mhm. Wa nyereka. Jamaye nka. Si. Shabaho. Ni kibazo gikomeye. Iyi ntare ntabwo yireba. Atemberaga muri quartier. Sizo kuno mbone ikiremo. Mbone ikiremo, ikiremo. Iyo nkuru njenze gutera. Giyorere. Eh. Giyorere. Muye niba ari umuzimu wakoze divorce. Sizo umuntu umuye nawe. Uba n'abantu abahungu muri quartier. Wanje nabavuyeho ngiye kuba nk'ikihebe muri quartier. Hejo telefone yanjye biyumbi 200 nabo nakwemera ko bigenda gutya. Nago byagenda ubungu ko buryo babanyibyo. Arayitwaye. Oh muri quartier arabantu muzi bari kugenda baza muri quartier wenda bagenda agenda gusa amasura mashasha muzi muri quartier. Muri kubona? Ase wowe tubwire story bigenze bitubona. Jewe ndibunda manuka hano kuri amugore wose bigori amwe ari igiti cy'avoka. Mwe n'umukobwa mukobwa mwiza w'inzobe. Igitangaje nari ngo namuvugishije. Kobwa namwangu niza telefone nkomamagara. Mwaye telefone mukobwa arahamagara arahamagara musabye telefone mukobwa ngo mfashe ku ngufu. Je kubona ngo abasore bamaje yaburiya no kugenda wenyine yagira ikindi kibazo. Telefone yabo barayija. Siko bagira ngo. Ngo wana byitwaje se buriya. Eh mwaye gabanze tubadukaze. Urumva? None nge ndagira ngo mwereke ko shedi. Ukoze bitangaza. Rumba none ndirimbo yanjye ndakumvisha gake cyane nakibwo eh yeah urumva iryo jwi uziko je bundi mu producer nagiye kureba ese ambwati wowe banzi ikore urebe nta bindi ibyo amafaranga byose bizajya byikora twagiye none tugiye gukira yeah Barabyumva. Ntacyo tuma hweka. Hoye ntacyo tuma hweka. Hoye ni wowe. Ntacyo tuma. None se utambwira ariko. Indirimbo ni nziza pe. Ndabyumva. Aki indirimbo. Munshakire. Umuntu cyangwa cyangwa babiri umwe gusa cyangwa babiri nanjye nzashira wa kanje zinkorere muri ikarite ntabwo nakwemera guhomba nanjye nakujye muri ikarite ndikavukire wina uri serious ntabwo nje kubakinisha ntabwo twabyirukanye ntabwo nje kubakinisha aka iyo mbabwiye kandi mbabwiye n'agahinda kenshi ndanababaye umuntu yanabigufashamo Ibyo nagerageje kumva. Ibyo twabikufasha rwose. Nibyo nanjye nari ntegereje. Ugira ikibazo wowe kumusa niyo ndureba ari asura cyane. Ariko anyway, ariko n'aka kantu nako
niba muzi kugakina nanjye mwa bagakina nanjye nkajya reka banze nsendu mama barangije gukina eh barangije okay ubuse ubu ntabaye musa sigaye na reka bande bakine mama iyo n'umuntu sinde bamukino warangiye ko ngiye nangiye gukurikira no warangiye mana akibaza n'akibaza wowe se nawe nitayari nangiye gukurikira ko warangiye yatsinde ane kawa ga umuntu n'abantu bakuruhanesha uwo yangiye naruhuka ibyo bisite ubu nizo yakuhoye iki Nago nsi ndamana wabonye uhimbira kudutego tubiri na guhaye aya ntakibazo yajyanye wowe rese ko nagiye ariko basore ni gute biracyo muziyenze kugira ngo mumfashe mu butabera turamuhiga turakoresha iki wowe tuzi nawe no gutuburira abantu nimba bagutuburiye uburyo bakoresheje nawe urabubona harimo we bakugiriye Jiorele, nanaze umva njye nakubwiye ngo njye nawe n'umudayimoni wa divorce umudayimoni wa divorce je urume yakugira imwe Okay. Sawa. Umva. Eh. Wachini. Tarandije man. Noneze gutari kuza. Ufite n'ubwoba, ufite n'ubwoba nakubonye urumuntu atitira. Asore ko nkanga abana njye nka. Uziko wagira ngo twa fraud. Abana njye nka. Koya. Eh, ngonze ni gare. Igare ingonje azamu. Asanga ari pene ya dipene nawe ngo. Oya. Umva akira akirangure giye wahere ya unyishi umusore wanje uyu musaza munyishire umva njenge kugore umusore wanje akira turakenze umva sunika kwagiye ariko uziko natsinze umuntu kuri iki kintu akajya mu bitaro yavunitse urutoki se cyangwa n'ukuguru yarahahamutse reka da singe bikubwiye Kiranga ndebere none ubunangira shaka ndashaka undi aha oya ninde waza gushobora mani kiranga none wazizije none wakutsinze aya akira aho ngaho sunika aya ndashaka umuntu ubizi ariko nyuma yo kuva hano ndagusigira nimero yanje uyihe umuntu wakwigishije iki kintu niwe nshaka pana wowe muri abana sunika Twaji. Okay. Sunika. Wundi waziziki. Musore. Umva. Wowe banza nkorere, banza nkorere. Okay, sawa. Twaji. Okay, tugende. Tukora kurizi, kuguru. Genda kuri ngoro. Ah, uraba wungutse. Umva, unguze hanga na gihombo kirimo. Yesa. Wanguze hano na gihombo. Na gihombo wabona. Ngenda murizi tukura murizi tukura abafana be bari he bazo bafate muze mufate umuntu wanyu bara gutora kuri blankare pe twaji suniza changwa na kuri wochi yaranyibye ati nta wundi muntu ndabona akoze indirimbo nk'iyi ndabona wagira abagufata nk'umuntu none se ugomba ko twabigenza gute ngiye ndumva hano ntacyatuma nkureka washyiramo wowe nahisemo wowe nahisemo katumve ni wowe nahisemo ko ni sawa cyane urumva ni sawa urakoze sheri ah shera none se wakinyiza genda kina mana genda kina imvura iguye mu kirizi twagiye genda kina Uri hehe? Okay. Bas. Ninde wanguze? Njewe. Baguha amafaranga. Itonde. Baguha amafaranga, jya amafaranga. Ntabwo nakirana. Ba, baguha amafaranga. Ba, bamwe amafaranga. Ari na yari sa.
bamwe amafaranga umva bagwa amafaranga bagwa amafaranga bagwa amafaranga basi ejo bye undi izabura zibuka shaka Sunika! Oh la la! Basi, undi, ndashaka undi! Wewe rya amafaranga! Kina! Wariye amafaranga, wariye amafaranga! Kirangire ba! Wariwe, wariwe! Wariwe! Genda! Wariwe, wariwe! Basi! Tega kamodoka! Basi! Uyu yari u? Mambi kire dam. Mambi kire dam. Musaza, nanjye ngiyewe ndayatsindiye sa. Oya. Umva, nge nakubwenge natsinze umuntu akajya mu bitaro ukaza ngo genire, genire nande. Genire man. Genire wowe nande. Genire. Genire waba genire, wabonye genire hehe. Suniki piyo. Ano sinahamagara undi. Sunika! Alala! Ni nkangare ko itonde nde ayanje mura yare abo itonde undi uyu nguyu bya rero nuzi se ari ari kintu mbaza ariko banza warana nyibagiye pe cha wangu rishye amafaranga y'abantu ubundi abantu baberaho gufashanya urumva nyene ngahindura ngata nkiramo nti wowe nice man nti wowe nice man nti wowe nice ya niwo we nahisemo urumva eh nago nakubwiye nitwa DVD nyabyenda wapi ye eh DVD iyi seri yaje ryari nyabyenda aka DVD ariko nyine urumva kubera giye gutwika aba bose gitandonya DVD abantu bose batamenye DVD ariko noneho kitabwire ngiye ndaje mbatwike ndakubwira ngo nuza mu producer isambwa ati ni wowe wa mbere ngiye undi DVD wowe wa DVD koko njya kubeshya se DVD